Rero gashi nari nsoje nje kukureba, hari inkuru ishyushye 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 mfite, mbese nirurangiza yo noneho iyo nkuzanye. Iyihe? Mbaza Nkuru? Ngo ni iyihe? Ni iyihe se nyine ko Hari iyibwire. umuntu, hari urugabo rwiza rufite amafaranga, ngo rwambwiye ko rwagukunze, rumbwira ko ngomba kurugushyira ngo mukaganira. Yarambwiye ko ngo nanjye nimubeshye ngo sinkuzanye, ngo ntabwo bizava, ngo azampitana. Hey, umva nyine ko ari urugabo. Numvaga wenda ari nk'umuntu w'umugabo ufite discipline, noneho ngo ni urugabo ngo rwangiye. Impamvu mvuga ko ari urugabo ni uko ari urugabo runini rw'urukire nyine, ubona ko rutinyitse. Uzitonde ubaze, njye ntawe njya nkunda ibigabo binini. Uzabaze unababarire, uzanarubwire ko nta n'urukundo ugenda nagira. None Ubwo ngo ni bya urumva ni bya bindi byo mu minsi y'imperuka byirirwa biza kuyobya abantu gusa, bibakura muri Yesu. None ubu urumva ushaka ko banyica? Bakwica. Umusaza wawe urashaka kumbura? Bakwica se bakurusha imbaraga? Eh, ntuse njye ndarwana. Genda ukibwire ngo numéro composé accessible. Ntabwo ibyo nabihingutse imbere ye. Kubera iki? Reka reka. Kuki utabimubwira? Gihe mubwira ngo Gaju ntahari, urumva? Ntabwo navana no kujyana uko byagenda kose, wenda tugereyo umwihishe, umubwire ko ugiye kwihagarika, umwihishe, ariko ntabwo nagenda nakujyanye. Ariko se uransetsa, ndayamubwira ngo ngiye kwihagarika se, ngiye nyaragura buri mwanya ngenda inkoko? Abisoni. Sigaho sigaho, n'ubundi nari nashatse inkuru kuyikubwira nimugoroba, mbona ufite ubuntu bw'ubutotsi wagira ngo uri umwana, kandi nabonye abana bakiri kuva ku ibere bo bisinzira buri segonda, buri sinzi. Iyo uvuga se ko nari mfite udutotsi nk'utw'imbwa? Ntabwo mbizi niba imbwa ziryama. Barakubwira jyana ubwire ikintu iki kigabo, ukibwira uti nta mwanya afite, uti kandi afite uwe, uti kandi ubwo wasanga nta kitanashinga, kitazi naho urusengero ruba, kitazi na Imana. Reka nkubwire. Ibyo byo kubasenga byo simbizi, niba bashaka basenga, n'abashaka baba umupagani. Ariko ubundi reka nkubaze, barinda iyo bakuntuma Ariko- ubundi iyo.